Ntibisanzwe kumva mu Rwanda inkuru y'umusore wasambanyije umuhungu mugenzi we. Ibyari bimaze gusa n'ibimenyerwa mu matwi ya benshi n'uwasambanyije cyangwa agafata ku ngufu umukobwa cyangwa umugore. Yewe ni na gake bene iryo hohoterwa ryakorerwaga umugabo kuko wasangaga ryibasiye abagore cyane. Byatangiriye muri 2018 ntiyibuka abana benshi yasambanyije gusa arondora amazina y'icumi muri bo. Yaburanye yemera icyaha. Ntashobora kwikoza umukobwa ntiyanamusuhuza abahuriye mu muhanda. Abana yasambanyije barahungabanye. Muri iyi minsi imwe mu nkuru ziri kuvugwa cyane ni iy'umusore wavutse tariki ya mbere Mutarama 2021 mu karere ka Gasabo wemereye urukiko rwisumbuye rwa Gasabo ruherereye I Rusororo ko yasambanyije abana 17 b'abahungu bari mu kigero cy'imyaka 7 na 14. Ni urubanza rutigeze ruvugwa mu itangazamakuru kuko rwaburanishijwe mu muhezo mu kurinda umutekano w'abakorewe icyaha dore ko bakiri abana. Gusa igihe.com dukesha inkuru yakoze icukumbura imenya imiterere y'ikirego uko uyu musore byaje kumenyekana ko asambanya abana b'abahungu bakiri bato n'ibindi byose bijyanye nabyo. Kwa 18 Ukuboza nibwo uyu musore yitabye urukiko atangira kuburanishwa mu mizi ku cyaha cyo gusambanya abana. Aregwa kuba mu bihe bitandukanye yaragiye asambanya abana b'abahungu 17 bari mu kigero cy'imyaka hagati y'17 na 14. Niburanisha ryo ku itariki ya 18 Ukuboza yabajijwe n'ibicyaha cyo gusambanya abana cyemera asubiza akacyemera. Ubushinjacyaha bwasabye urukiko ko uru rubanza rwaburanishwa mu muhezo kugira ngo hataza kubaho kuvuga amazina y'abana mu ruhame narwo rubyemeza gutyo ku mpamvu z'umutekano w'abakorewe icyaha. Uregwa yabashijwe ibyo avuga ku birego by'ubushinjacyaha ntiyajya muri byinshi asubiza kuko ubushinjacyaha bwabisobanuye ariko byagenze ko yasambanyije abana b'abahungu abashukishije ibikinisho by'imodoka yakoraga. Yabajijwe aho yagiye ahurira n'abo bana avuga ko bajyaga mu rugo iwabo bakurikiye ibyo bikinisho ngo yabahaga ibyo bikinisho abibatiza gusa yabemereraga kubitwara ari uko bamaze kujyana mu cyumba akabasambanya. Ngo yabanzaga gusambanya buri umwe hanyuma akamuhereza igikinisho gusa ngo ntibamusuriraga rimwe. Yabajijwe uko yahuraga n'abo bana niba yarabahamagaraga cyangwa se niba barizanaga. Yasubije agira ati oya, umwe yabwiraga undi ko iwanye mfite imodoka nawe akaza. Yabajijwe niba koko abana bose uko ari 17 ariko yabasambanyije arabasubiza ati yego ariko ntabwo barazaga buri munsi. Yabajijwe icyo avuga kuri raporo ya muganga yerekana ko abana bahungabanye kubera ibyo yabakoreraga asubiza ko ntacyo yabivugaho. Yagize ati ahubwo icyo nongeraho ni uko icyaha nyemera nkanagisabira imbabazi. Ubushinjacyaha bwahawe ijambo kugira ngo butange icyifuzo cyabwo busaba urukiko kwakira ikirego no kwemeza ko gifite ishingiro hanyuma rukemeza ko uregwa ahamwa n'icyaha cyo gusambanya umwana ubundi rukamuhanisha igifungo cya burundu. Uregwa yabajije icyo yongera kubwiregure bwe asubiza ko kuba yemera icyaha akanagisabira imbabazi yumva igihano cy'igifungo cya burundu cyakurwaho. Mu bugenza cyane no mu bushinjacyaha uyu musore yisobanuye yemera icyaha cyo gusambanya abana kandi ko kugira ngo bibe babaga bagiye gushungera aho yakoreraga ibikinisho by'imodoka. Ngo igikinisho iyo yakirangizaga yagishyiraga mu cyumba hanyuma umwana ugiye kukireba akakimuha akakigendesha hanyuma akakimusaba kugira ngo akimuhe ngo yamusabaga ko abanza kumusambanya umwana wabaga ushaka igikinisho akabyemera bwangu. Iyo yamaraga kubyemera ngo yafataga amavuta ya vaseline akayasiga mu kibuno cy'umwana agashyiramo igitsina cye hanyuma umwana yababara akagikuramo agafata amavuta akayasiga ku kibero cye agakubaho igitsina cye kugeza arangije. Bikimenyekana ko aba bana basambanyijwe bahise bajyanwa kwa muganga isuzuma bakorewe riza kugaragara ko bangiritse mu kibuno kubera ibyo bikorwa bari bamaze igihe kinini bakorerwa. Hari n'indi raporo ya muganga uvura indwara zo mu mutwe yagaragaje ko yasuzumye abo bana hanyuma nyuma yo kuganira nabo akaza gusanga baragize ihungabana kubera kumenyerezwa ndetse bakanakunda gukoreshwa imibonano mpuzabitsina ikorewe mu kibuno. Kuba barakorerwaga iriya mibonano bwabyo bakumva nta kibazo bafite umuganga yasobanuye ko ari ihungabana bagize. Inyandiko mvugo z'ababyeyi baba bana harimo umwe w'umubyeyi ufite umwana w'imyaka 7 wavutse tariki ya 14 Mutarama 2013 wasambanyijwe. Uwo mubyeyi yavuze ko kuwa 19/2020 umukuru w'umudugudu yamusanze mu rugo aramubwira ati ubaze umwana wawe
wasanga ikibazo ngiyemo nawe gishobora kuba cyarakugezeho. Ngo yaramusobanuje amubwira ko hari umuhungu uregwa ko asambanya utwana tw'uduhungu. Uwo mubyeyi ngo yabonye ko umwana adashobora kubimubwira kubera kumutinya, asaba abandi babyeyi ko bazamuganiriza, maze barabikora abemerera ko koko yasambanyijwe. Ngo uwo mwana w'imyaka 7 bamubajije uko uwo musore yabigenzaga byose arabisobanura. Ku bijyanye n'inshuro yari amaze gusambanywa, undi yarasubije ati kari inshuro nyinshi. Umubyeyi we ntiyarazi ibyakorewe umwana we, gusa akeka ko uburwayi bukomeye bwa diyare yigeze kugira bwaba ariyo ntandaro. Umuyobozi w'isibo uwo musore atuyemo yatanze ikirego kuko abana be babiri basambanyijwe. Umwe muri bo afite imyaka 7 yageze mu bugenzacyaha abazwa impamvu imuteye kwiyambaza ubugenzacyaha, asubiza ko agiye kurega umusore wasambanyije abana babiri b'abahungu. Kugira ngo abimenye nawe ngo yabyumvanye abandi bantu bamubwiye ko yajya kuganiriza abana be akumva niba nta kibazo bahuye nacyo. Ageze mu rugo ngo yarabakubise bamubwira ukuri kw'ibyabaye byose. Yabajijwe igihe abana basambanyirijwe, maze asubiza ati hashize imyaka 4 kuko nabimenye nkinze cyane. Kugira ngo bimenyekane ko uyu musore asambanya abana bato, byaturutse kuri umwe muri bo wamusabye imodoka ntayimuhe, hanyuma akazajya agenda abwira abantu ko hari ibikorwa bakorerwa n'uwo musore. Mu ibazwa umusore yabajijwe uko gukoresha amavuta cyangwa gusambanya abana mu kibuno yabimenye, asubiza ko ntaho yabyigiye ariko yabitewe no kwikinisha. Yagize ati byatangiye n'ikinisha bisanzwe, hanyuma nk'ikinisha nkarangiza nkumva nshaka abana tubikora kuko nabikoraga n'abana nkarangiza. Abajijwe igihe yasambanyirije umwana wa mbere yasubije ati hari muri 2018 hari mu gitondo, hanyuma ndikinisha mbona nasohoye, hanyuma hashira iminsi ntarongera nkajya n'ikinisha bisanzwe nta mwana uragira mu rugo. Yabashijwe niba yibuka abana yasambanyije, arasubiza ati ni benshi sinabibuka amazina ariko bose twarabikoze. Yabashijwe abo yibuka arondora amazina y'abana 10. Ngo hari umwe muri abo bana wavuze ko yamwimye iyo modoka akajya agenda avuga ko hari ibintu yamukoreye, bamubajije ibyo ari byo avuga ko yamufashe ku ngufu. Ngo iryo joro nibwo abayobozi bagiye kumureba bamujyana ku mudugudu asubiramo uko byagenze. Uyu musore yabwiye urukiko ko ibikorwa byo gusambanya abana yabikoraga nta muntu uri iwabo, ni ukuvuga abavandimwe be na se. Mu bushinjacyaha yabajijwe niba yarigeze asambana n'umukobwa, asubiza ko usibye no gusambana adashobora no gusuhuza umukobwa bahuye mu muhanda. Yabajijwe uko yiyumva mu mubiri we, maze asubiza ati nta kibazo na kimwe mfite uretse ko numva mba nshaka gusambana n'abahungu. Yavuze ko atarasambanya umuhungu mukuru ahubwo ko buri gihe yahuraga n'abana bato gusa. Yavuze ko yari asanzwe azi neza ko gusambanya abana ari icyaha, ndetse ko yari yarafashe ingamba zo kubireka. Iyi ni byose online TV. Kora subscribe niba utari wakora subscribe, ubundi ugenda ugezweho amakuru tugenda tubagezaho hano kuri byose online TV. Komeza ugire ibihe byiza.